Ese ubundi wamuretse akaza nkamukubita uko aha ngaha ari iwanjye? We, uretse gato. Oya, oya. Umva, hano ntabwo turi buhanywere ubuntu. Ah, oya, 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 oya. Reka, mureka, mureka, mureka. Oya, oya, Ukubitane, oya, oya. Oya, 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 ntabwo nkeneye ko murwana, ntabwo nkeneye ko murwana. Mureke, mureke. Ahubwo si wowe, ntabwo ubona si umukozi w'aha. Ukubita bivuze ko yashaka None se umva, umva. Wowe uretse ukubita abakiriya wowe. Nakubitane. Umva, umva. Nakumena. Umva, please. Baduhe ikibuga, ngwino. Oya, oya, genda, sibyo, jya mu kazi kawe. Ukubita ndabona. Ariko mwagiye muri kakavuyo koko. Aha ngaha ni intambara. Umva, Ese, reka dutahe, sibyo? N'ubutaha. Kuba mubajije ibyo ari utazana ibintu bya dada. Wowe Queen, ibya Queen wowe bikurebaho iki? Wagiye ariko. We, ariko nagomba N'ubutaha azaza. Kuvuga mu mukozi bazanye. Oya, oya. So wagiye wowe, ah. Ese kubera icyo umbwira ngo Umva basi nkubwire kasi. Kubera icyo umbwira ngo ngende? Okay. Ikinyabupfura mu Icara, icara nta. Ntabwo azi ko ngera, numva mana nakumena, nakumena we. Ngaho icara utuze. Icara. Umutima abaseriveri bakumenyera, wajya umenya ko wazanywe n'ububoyi. Ndabizi ko nta kindi nakora, ariko umutima wanjye uranshuka. Ndabizi kuri papa. Chérie, isi irikora, ifite ibibazo bikomeye mvuye, ariko ibintu by'uriya mukobwa biranshanze. Nagize amahirwe asanga y'abapolisi b'abana beza, baramumpa, barawusohora, twicara ahantu ku ofisi kaba ahantu turaganira. Ati iki? Ariko Queen arababaye pe. Birumvikana, we hariya ni ahantu. Queen arababaye, biragaragara ko biriya bintu ashobora kuba atarabikoze. Bakaba bari kumubeshyera, ariko nanjye ntabwo mbyemera. Juste ni uko atampaye umwanya neza, yari afite amarira gusa n'amaze: "Daddy, I have nothing to say." Ari muri ibyo gusa, urumva gusa akantu numvishije avuga ngo ashobora kuba baramujikwe, ashobora kuba yaratanze sheke itazigamiye. Sheke itazigamiye Queen yayikuye ese? Yayihaye? Sinzi, byarashatse. Ese ntabwo wakubwiye umuntu yayihaye? Ndakubwira ngo nta bintu byinshi twavuganye, urumva, usibye kuntura amarira nta kindi kintu yavugaga. Arambwira ati: "Daddy, try your best to help me to leave this area." Ba nyine ni uko ari ay'abana, iyo Icyo akunda navuga akaguha gusa. amakuru rwose wari kumenya aho uhera. Iyo aguha amakuru ni uko nyine yakubonye ngo ikiniga kimutanga imbere, ariko iyo aguha amakuru tukamenya uwo yahaye iyo sheke, tukamenya aho yayikuye, chérie, naho wahera basi bose no kumenya uko ubikurikirana. Ibi bintu urabikurikirana ute? Turareka kwiragenda afungwe koko twicare hano No. tutuze? Chérie, urabizi ko uyu ni umwana twafashe hano nk'umwana w'imfubyi, sibyo? Dufite umutima wo kumufasha. Umutima rero uracyahari, kereka we niba warahindutse. N'ubundi gutekereza ukuntu Queen abayeho muri gereza nkumva sindi kubishyikira. So Queen. Tugomba kumufasha nk'umwana wacu, nta wundi mubyeyi azi. Nta. Urumva, kuva dutangiye kumwadopta adufata nk'ababyeyi, kandi natwe ko twarabyemeye, iki kintu twakiganiraho mbere ko tumuzana hano mu rugo, twemeye ko tuzamufasha haba mu byiza no mu bibi. Umusaraba rero tugomba kugira uwacu. Nari ndimo ntekereza rero, urabona uriya nkoresha muri gahunda zanjye z'ubucuruzi, uramubona wa mu maître Ndamubona. w'igisore muremure gutya we? Ndamubona. Niwe nshaka kuganiriza, nkumva niba iriya dosiye hari ikintu yamfashamo, nkarebera ko twamuha umunyamategeko, Abanyamategeko ntabwo baba bahenze. Birumvikane ko byaba bigenze kose, umwana aba ari umwana, nta kiguzi utamutangaho kugira ngo ubashe kumufasha gusohoka mu kibazo. Mugiriye mu ibintu uvuyemo byiza, iriya modoka ntiwagiyeho n'ibyo ngibyo, ayo mafaranga urayafite kuko ushaka? Niyo naba ntayifite ngomba kuyashakisha, kubera yuko urumva ni responsibility zanjye, urumva ni umwana wanjye, so nta hantu nabikwepera. Rero ngomba kubyirukankamo nkamenya ngo harongeye agarutse mu rugo, akomeje ubuzima. Ntabwo dufite umuzimu tugendaho koko. Aha, sinjya mu rugo ngo urasenga, dusengere. Ibindi bikaza kimwe kitaravaho ikindi kikaza kimwe kuri Queen. Queen. Byageraga aya masaha no kujya hanze kikaba ikibazo atifubitse, ubu ahantu aryamye hameze gute koko? Ubu kwinabayeho njye ndi no kubitekereza nkumva umusatsi uvuye ku mutwe. Bo Gerageza icyo ushoboye. Nimara kuganira n'uriya munyamategeko akampa uburyo bwo kumufasha cyangwa se inama zamuvanaho, yaba ari we uzamukurikirana akagumya akadufasha mu rwego rw'amategeko cyangwa undi yandangira muzima tuzi ubwo buhanga mu mategeko, ndumva ngomba gusubirana n'umunyamategeko noneho tukamuganiriza turi kumwe kugira ngo tubone uburyo dutegura dosiye, hato tutazisanga umwana bagize gute dosiye yabaye yaremereye ku buryo tutakibasha kuyigarurira hafi. Uranyumva? Ubwo rero ejo nzabyirukamo, ejo ngomba guhamagara, deja ndaramuhamagaye hanyuma duhana appointment, turebe uburyo twahora tuganire ku bijyanye n'iyo dosiye ya Queen. So nisubirana nawe nibwo nshaka kuganira nawe neza nkumva ikibazo kirimo icyo ari cyo, tukabona uburyo twagira gute twagufasha. Nibwo nzanamenya n'ibintu wenda, ariko tuzanajyana urebe ko nta n'ibindi bintu akeneye, ibikoresho by'isuku n'ibiki byose. Ikintu nshaka kumenya mbere y'ibindi byose ni nde yahaye ubushake. Urumva ndakubwira ngo sinabonye umwanya wo kuganira nawe, ntabwo nisubira n'uwo munyamategeko ariko nshobora kuzafata umwanya wo kuganira nawe ukambaza ibibazo bimeze gutyo koko? Please. Oya. Nta kundi bose tugire dute, byirukankaho nyine nta kibazo tuzajyana. Uzitegure, nimara gufata gahunda ugomba kwitegura ukareba ibikoresho by'isuku yaba akeneye, urumva ibintu by'abagore mwe muba mubizi, mukagenda ukamushyira ukora mukaganira, tukareba uburyo wazajya umufasha kugira ngo abashe kwibona, abone ukuntu akora amasuku, abone ukuntu yitaho, nyine abone ko affection ya kibyeyi yagomye kugera gute kuyakira. Ese Naomi, Karame, numvaga umuntu ari kunyiruka inyuma kumbi ni wowe. Washakaga iki se? Washakaga iki ko mbona wahagiwe? Nyine mwana we, ntabwo ibintu bimeze neza wa mubyeyi we, nubwo utarabyara. Habaye iki noneho se? Sha rugo rwaraziwe rurimo amagini. Nuko byagenze ute? Nuko rero baramufasha baramufunze. Bamaze kumufunga ubagiye kubora muri gereza. Inde bafunze ugiye kubora muri gereza? Kubera iki? Ubujura bwe. Sinzi ngo basenye ngo impapuro ngo za sheke, ngo yiba banki ku buryo abaturage bose bene mama wanjye yabuze amafaranga, yabuze banki yajya afatamo amafaranga. Ibaze ko umuntu ifata akiba banki ikabara amafaranga y'abaturage. Naomi, uwo muntu uri kuvuga ninde ku buryo ushobora kuva umuntu wakiba banki yose akayimaramo amafaranga? Mama afite amafaranga angana ute ku buryo yabura amafaranga abikuza? Uwanjye we ni muri sako. Muri sako nyine ubwo harimo nk'angahe ku buryo bayiba akabisa akabura yabikuza? Ni senyezi. Ibiceri 500. None yashize. Ariko ubundi we ndi kuvuga we noneho yibye yo muri rusange ku buryo na boss wanjye yabuze ahantu ajya gufata amafaranga. Ninde se mama? Queen bamufunze. Namujya umbura ukagabanya amagambo koko. Nari ndi kwibaza wenda ari nk'igisambo wabonye wo ku makuru wenda kuri televiziyo aro ariko Queen urumva yibye amafaranga. Yibye amafaranga? None amaze kuba amafaranga, ibaze ko leta y'ubwayo habuze gatenga bamagana imbwire ngo dufatire Queen. None mutababwa ninye ninka basaba gateka tureke kumurushya Naomi dukoreshe abapolisi. Mbega urumva uri umuntu urenze ku buryo ari gufata Queen. Sibyo nirwo nkubwira amagambo yawe. Namugira amagambo yakuruse ku buryo no kubisobanura biragoye. Iyi nkuru ushobora gusanga umaze kuyibwira nk'abantu 1000. Oya nayibwiye wenda ni 1000 100. Nayibwiye mama wenyine. Ubu iyi karitsiye yose irayizi. Oya. Kandi iyi nkuru icyo cyo ni igihuha. Ntabwo ari igihuha, ni ukuri ko abantu bamufunze. Ngaha tugende mu rugo, urebe. None ibintu kumwe ndabizi, nabizi ko Queen bamufunze. Iyi bamufungiye no kwiba. Bamufungiye kwiba banki yose yemara amafaranga. Nuko do kandi nuko ngubona babwira. Nami ceceka pe. Nakubwenga amagambo yawe ntabwo nyakunda pe. Ntabwo nkunda ukuntu uza ukavugagura kuko njye naje usanga ntabwo ari nyine ubibwira ugenda ukabwira n'abandi. Oya, nose ko icyo Queen bamufungiye. Ndabizi ko Queen bamufunze. Ariko ntabwo bamufunze kuko yibye banki yose amafaranga yose. Kuri nibyo. Ntabwo ari ibyo. Kandi narabyumvishe babivuga. Ndanande. Mu rugo bose. Kandi ukunda kumviriza. Oya none se njye ko mba nibereye mu kikubona amakuru akansanga. Erega buriya n'ibikuta. Ufite amatwi yumva cyane. Nyine nuko njye narye nigendera nkata numva ibintu birambwiye ngo ngwino nyumve. No muri ayo magambo wirirwa wumviriza ukajyana mu baturage bose. Ako ntabwo nabivuze nabibwiye mama, mbibwira Korodete, none mbibwira na Daforoza hamwe nande wundira na wa mutipe wo mu cyaro witwaga Kazungu. Bose babibabwiye. Ako ntabwo nababwiye ngo babivuge, nababwiye ngo babigire ibanga. Ibanga ryakunaniye urumva aribo bari buribike. Nase ubundi ko batazi Queen, njye igihe iyo numvishe ibanga rindemere mba numva ngiye gupfa. Uzanapfa. Wajya ureka kumviriza sawa kugira ngo amabanga ajye kukuremerera. None se ko nanjye uzumviriza abantu kugeza ryari koko? Ariko disi bamufunze mana we. Aho mwimva mufata muzimiza kuriya akigira umujura. Kuki se utiba? Nuko se uri mubi. Uzanye Imana impaye gutera nkawe ngasa nawe gutyo neza gutyo umeze. Narakwe mu wakiba. Umva rero nawe nkubwire. Queen ntabwo bamufunze ko yibye banki yose kandi ako kantu ko kumviriza uretse njya kuvaye mu cyaro. Nibaramuka bamabwe bakambwira ngo bagufashe urukumviriza. I swear to God nzagusubiza ngusubize iwanyu. Oya pe. Reba ukuntu agasura karaje usigaye usa neza ariko ujya ubibona? Usigaye ubibona ukuntu usa neza? Ntabyo mbona. Ejo ndasubira mu cyaro kubera kumviriza rero. Beta ko ibyo bintu bireka. Ukareka ibintu byo kumviriza no kugenda ukwirakwiza ibihuha bitari byo. Kuko kuri ntabwo bamufunze ko yibye banki yose. Nyine ni ibintu bisa nk'ibyo ngibyo ariko ntabwo ari ibintu bikomeye. Ese burya birasa? Kwa kundi abantu bafata ibintu bakabiremereza ariko ntabwo ari ibintu bikomeye ni utuntu nyine tworoheje gusa nyine byenda kumera nka gutyo birasa ariko si byo ntabwo ari byo ibintu kimwe bari kumushinja ibintu birya ko atari byo nyine nk'uko nawe wafata inkuru ukagenda wongeramo ibindi bintu ukayigeza ahandi yabaye wasanga buriya njye numvise nyine boss avuga ngo ngo yarafashe ngo amafaranga ngo igipapuro akacyandika amafaranga n'utuntu tw'udusheke n'utuntu sheke sheke nayo nzi ngo sheke nimba kaye nimba gake numvise boss ngo baragasinyeho hajya besha amafaranga besha boss banke amafaranga atandikiwe none yarangiza akayakura akayatwara ubu rero ngo banamukubise ngo banamuha bari ngo turo kumuto abyita ngo kira bari ngo kumutorotiriza simbi yanga kubivuga we urashaka kugenda yajyane mu bagabo ibyo ntabwo ari bivuze birancitse ubwo rero ariko Imana irihangana Imana urarema pe dukomezanye basi ariko se wamuzaniye amavuta wisiga ko nanjye natangiye gukora amafaranga yanjye maze ubundi nanjye nkasa neza nkawe akureba no musatsi reba amarinete reba inzara dore ikibuno ubusundi buri gihe kugira ngo ikibuno cyiza buri munsi nkora mu nkono nkakora mu nkono ko byaranze ninda yawe uko urya cyane ko indi izi imbere subona se kwazanye n'inda nyine ugomba kuzayikora siporo ukagabanya n'amagambo maze urebe ko utazamera neza umuntu uvuga atara neza reka ntabwo wabugira amagambo menshi ngutere neza amavuta se yamfata basi nta nubwo yagufata uzakomeza ukushutse bigusaba ko uba umukobwa w'inkumi ukagabanya amagambo ukagabanya ibyo kuryagagura iki kibuno kizaza nongera kuvuga ntugabanye amagambo kabisa. Oui. Ni karibu. Sister. Amakuru yawe? Ni meza. Meze neza se? Ni karibu. Murakoze. Ni keza, twigeze guhura. Yego ni njyewe. Ubu uzarunyogewe. Ubushize nyine ikisuzwa cyagiye duhura njya ku kigo nderabuzima nyine nabuze umwanya wo kuza kukureba ariko naragarutse ndakubura mvugana na mama wawe ambwira ko iki gihe ari bwo uri mu rugo. Sinzi niba yarakubwiye. Mama wambwiye icyo wanshakiraga? Oya. Oya nta kibazo. Twavugana. Nyine twari twahuye umbwira kuri cya kibazo ufite. Warambwiye ngo hari ikintu ushaka kumbaza. Narinje rero ngo tubiganireho. So urumva ikibazo gihari. Mfite umushuti wanjye yaje gutwara inda mu gihe kitari icya nyacyo. Ubwo urumva ku mukobwa iyo tuvuze ngo umuntu yatwaye inda mu gihe kitari icya nyacyo, umuntu wese aba abyumva. Ubwo urumva ngo nta rugo afite. Nta rugo yari afite. Kwa kundi nyine ababyeyi baba batabyemera kandi na sosiyete ubwayo. So ayitwaye rero biba ngombwa ko ayikuramo. Ayikuramo? Yego. Ayikuramo kubw'impanuka, mbwira neza nyine unganirize kuko waranyuzemo kubera ko kondisiyo yari arimo zitamwemerera gutwara inda icyo gihe. Ntabwo ari impanuka yari yabaye. Bibaye ngombwa rero ko ayikuramo, angisha inama ndamubwira nzakubariza umuntu w'umuganga cyangwa umuntu uzi ibintu byo kurwara w'umunyabuzima. Numva nyine icyo yatubwira, nanze kumubeshya. Nuko rero kukubaza kukubwira ariko nagushakaga kugira ngo umbwire ikibazo cyari gihari ku mucuti wanjye. Icy'uko yakuyemo inda. Rero nyine nubwo turi abanyabuzima, ibyo bintu nta bumenyi burenze buhanitse tuba tubifiteho, ariko tuba dufite buke bwa bundi nyine dukoresha tubafasha. Ariko hari abaganga tuziranye, abashuti banjye duhurira kwa muganga, nagiye gutanga izo raporo, hari n'umudogiteri w'umusipesiyalisite tuziranye. Namukubariza kugira ntabwo nanjye hari amakuru yego mfite, ariko ntabwo nshaka kuguha amakuru atizewe neza. Nagenda nkabanza nkamuganiriza, nkamubwira nyine icyo kibazo umushuti wawe yagize. Ariko se hagati aho ngaho umushuti wawe utuye hafi, buriya niganiriye nawe byaba byiza kurutaho kuruta uko wowe twabivugana. Umushuti wanjye ari kure cyane, ntabwo simamye ko yabona umwanya wo kuza kuganira namwe kubera ko ari kure, byamusaba gutega amatike, umva n'ibyo bibazo amazemo iminsi, so kuboneka byagorana. Niyo mpamvu yambwiye nk'umuntu yizeye, yarambwiye ajya mu cyimbo cyanjye, ugenda ubaze nk'aho ari ibyawe ariko atari ibyawe. So mukubwira gutyo rero njye nabibaje nk'aho ari ku giti cyanjye ndi kwibariza, ariko nabarizaga umushuti wanjye ntabwo yabasha kuboneka. Okay, nari ngeze ngo ari hafi kuko byaba ari byiza. Oya ntabwo ari hafi, arimo ntarakure. Ariko n'ubundi nta cyambuza kubaza uwo muganga nk'uko nabikubwiraga. Hari umudogiteri w'umushuti wanjye nyine duhuriraho gutyo kwa muganga, twagiye mu manama y'abanyabuzima kubera ko tugira amanama menshi. Ubwo ari igihe ngira amahirwe tugahurira n'abantu nyine tukaba twanaganira. Ubwo rero ndamuzi, reka ndeke kukubeshya, yego bike ndabifite nakugiraho inama pe, ariko reka nshaka amakuru nshukumbure, nzaguha amakuru ahagije kandi yizewe. Nta kibazo, ndakwizeye. Umva barabashyizeho babizeye, baba bazi ko muzadufasha muri byinshi, cyane cyane nk'abo bantu baba bakuyemo amada batabizi, bakagira ubwoba bwo kubibwira ababyeyi babo. Ariko rero namugira inama yo kubibwira ababyeyi be nyine aratinya. Ariko biba byiza cyane iyo wizeye ababyeyi bawe ukababwira. Buriya se kuri kiriya kintu wabizerara cyane, umubyeyi ahora ari umubyeyi, kandi ababyeyi bahora biteguye kubababarira ibintu byose. Njye namugira inama yo kureka kubibwira ababyeyi nyine kubera iyo mpamvu gusa, ntacyo turakwizeye nawe uzaba nk'umubyeyi. Nicyo badutoreye, nicyo badushyiriyeho, n'Imana itugirira icyizere. Ikindi namwe mukakitugirira. Ntacyo muzatutubwira. Niba ari ibyo rero ubwo ndumva nasezera. Nta kibazo. Nasezera nyine ze kunsuriza mama, ndabona nigeze mubona. Nanjye reka nkomeze ndi gusura abaturage banjye, abarwayi byose. Nta kibazo. Kandi murakoze cyane. Ntabwo ndi buguherekeze. Urumva utameze neza? Oya, nsanze hari ibintu nari ndimo gukora. Okay. Mwakoze cyane. Allo? Oui. Amakuru. Ni meza. Umeze neza? Yego, ninde tuvugana? Ni n'umujyanama w'ubuzima. Mwiriwe neza. Mwiriwe, amakuru ke? Ni meza. None se ko ndi kuzamuka ngiye kunyura mu rugo aho ngaho, urahari ngo nze tuvugane kuri cya kibazo? Yego, ndahari, ndi mu rugo, nta kibazo waza. Okay, reka mpanyure nze tubiganire. Sawa meza. Sawa. Injira. Aho wari uri hafi. Muraho neza. Amakuru. Ni meza. Nari nyuze hano nyine ndavuga ati reka nze tubanze tuganire kuri cya kibazo. Nyine urumva wa mushuti wanjye byari byamukomeranye, nanjye ndamubwira ati nzakubariza umuganga nizeye utaguteza abantu, nyine niko kubegera nkabagisha inama. Ariko kuva mwaje kundeba buriya byagenze neza. Harya ngo yagize ikibazo cyo gukuramo inda? Nyine urumva yayikuyemo. Nyine nese yagiye kwa muganga basi? Ya, kuko icyo gihe abimbwira n'ubundi yari ari kwa muganga. Cya gihe ubwo twahuraga. N'ubundi yari ari kwa muganga. Amamagara ngisha inama z'uko ari njye ufite amakuru ahagije, ariko n'ubundi yari ari kwa muganga. Nese nyine kwa muganga bamuhaye imiti ariko? Imiti arayifite. Mba ngo ari ikizibiki, ariko imiti arayifite. Njye nyine icyo nakubwira nk'umujyanama w'ubuzima, iyo wagize ikibazo nk'icyo cyo gukuramo inda, ukoresha ibishoboka byose iyo miti kwa muganga baguhaye ukayifata neza. Ikindi kandi iyo wahuye n'ibyo bibazo kubera ko ubuzima bwawe burya buba buri mu kaga, uretse gufata iyo miti neza uba ugomba kurya neza, ukarya ibiryo bifite intungamubiri zose. Ubwo ni ukurya imboga, ukarya ibintu bikomoka ku matungo, ukarya n'ibyubaka umubiri, biba byandi byose bikomeza ibintu byose, kandi ukabaho neza, ukabasha no gufata umwanya wawe ukaruhuka bihagije, nibwo ubasha kugaruka mu buzima busanzwe. None se uretse kuba yarya ibyo cyangwa yanywa iyo miti neza akayimara, hari izindi ngaruka agira? Nyine iyo burya kuko yageze kwa muganga, buriya niba baranamushyuye mu rugo cyangwa se akaba akiri kwa muganga, ibyo ntabwo wabimbwiye, buriya yarageze kwa muganga ubuzima bwe buba bumeze neza. Igisigaye aba ari ahe ko gufata iyo miti neza, akirinda stress, icyo kintu uri kucyumva. Ikindi kandi akarya neza, akaruhuka bihagije, akirinda imirimo y'imvune, ubuzima bwe bugaruka ku murongo mu gihe gito. Nese muganga yayikuyemo nyine ndagira ngo mubarize byose atazongera kuntuma. Cyane rwose nicyo nazi. Yakuyemo iyo nda yakongera agasama wenda mu kindi gihe azaba abyemerewe, kuko urumva icyo gihe rero twese atabyemerewe. So urumva nawe ndi kumubariza none igihe azaba yabyemerewe, wenda yakoze ubwo bukwe n'umugabo we, azongera twite byemere. Cyane rwose. Ahubwo se niba ntakwinjiriye mu buzima cyangwa se ubw'inshuti yawe, iyo nda yari yavuyemo byagenze bite? Iyo nda se? Urumva hari ibyo atanganirije cyane, yari yangesheje inama kuri ibyo byonyine. Ariko birashoboka ko inda yavamo kuva ushize igihe cyagera ukongera ugasama nta kibazo. Byatwara igihe kingana gute ngo yongere gusama? Byatwara igihe kingana gute? Biterwa. Ntabwo navuga ngo igihe cyagenwe ni iki, ariko gusama byo urongera ugasama bisanzwe. Aho Keza ntiyaba yarakuyemo inda, ko numva baganira ibyo gukuramo inda.